Hari abantu benshi mu buzima bananiwe kwiyakira, bahora bisuzugura, bakunze kumva ko bari hasi y'abandi bantu bose. Ibi ngibi bishobora guterwa n'akazi ukora, bishobora guterwa n'isura yawe wita yuko atari nziza, bishobora guterwa n'uburyo ugaragara inyuma ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Ibi ngibi rero kutabasha kwiyakira ndetse no kwisuzugura ni intambwe ya mbere ishobora kugusubiza inyuma bitewe n'uko utabasha kugira icyo wimarira, kuko nyine wumva yuko uri ikiremwa kidafite akamaro. Nibyo koko ku isi ibyiciro abantu barimo n'ibyiciro bitandukanye, ariko kandi jya uzirikana yuko bariya bakomeye bariya bafite ibintu byinshi bariyibona yuko ari beza, ntabwo ubuzima bwabo bwagenda uko ububona mu gihe cyose wowe wita yuko uciriritse cyangwa se udafite agaciro waba udahari. Kimwe mu bintu bishimisha mu buzima bigufasha kandi byatuma ubasha gutera imbere ni ukwiyakira, kubera ko kwiyakira ariyo ntambwe ikomeye kandi nziza izatuma ugera ku byo wabonaga yuko ari inzozi. Kugira ngo wiyakire wakire n'umubiri wawe, ntabwo ugomba kurindira guta ibiro cyangwa se kwihindura uruhu. Yego nibyo gutakaza ibiro bishobora gutuma ubaho neza, ariko se kandi mu gihe byanze kandi waragerageje ni ngombwa ngo wiyange uhore wibangamiye uhore wumva yuko uri munsi y'abandi bantu. Wumva uri mubi cyane mu isura ndetse muri wowe ukunda kwigereranya n'abandi bantu ukabona yuko ari beza cyane ukumva biguciye intege. Ukuteye kose ukuri kose urabizi yuko hari uburyo ushobora gukoresha umubiri wawe kandi ukawukoresha ibitangaje. Ibi ngibi bikabyagufasha kuba wishimye kandi wiyashyiriye wumva yuko uri umuntu w'ingirakamaro. Kubasha kumva ibi ngibi ndi kuvuga nonaha ni ikintu cya mbere cy'ingenzi cyerekana yuko uri umuntu udasanzwe na gato, uri umuntu utangaje. Ibuka yuko hari abantu nawe uzi batabasha kumva iki kiganiro kandi nyamara cyabafasha mu buzima bwabo. Ibyo siko bimeze. Uyu munsi turaza gusoza kino kiganiro umaze kwiyumva ndetse no kumenya yuko uri umuntu w'agaciro gakomeye kurenza uko ubitekereza. Ngo wahe ikaze kuri Red Blue JD, ukaba uri kumwe nanjye Avayu Yvette Sandrine. Mu gutangira mu bintu bishobora gutuma wigirira icyizere, mu bintu bishobora gutuma umenye ko uri umuntu w'agaciro kurenzaho n'uko ubitekereza, tekereza ibintu bitatu cyangwa se ibintu bitanu umubiri wawe ugufasha gukora. Niba byagukundira unabyandike. Icya mbere, umubiri wawe wenda ushobora kuba utuma ubasha gutekera abantu, ushobora kuba utuma bakorera akazi ko mu rugo, ushobora kuba utuma hari icyo babura mu gihe waba udahari. Umubiri wawe ushobora kuba ari utumye utunga umuryango wawe, ushobora kuba utuma wikorera ibintu biremereye bari abandi batabasha kwikorera. Umubiri wawe ushobora kuba ugufasha gusiga irangi cyangwa se nanone ukaba ugufasha kurengera umuntu yari kwihuta umutwaye mu modoka kugira ngo ataza kwitaba Imana. Wenda ushobora kuba ugufasha gutwara abantu kuri moto ukabageza aho bagiye kandi ku gihe. Umubiri wawe ushobora kuba ugufasha gukina n'abana bawe nubwo nta kindi wawe bakorera. Wenda utuma abantu bagukunda kandi bakakugirira icyizere nk'umuyobozi. Umubiri wawe ushobora kuba ugufasha kuvuga abantu bakakumva. Isura yawe wanga waruzi ko ishobora kuba ituma ubasha kugendera ku zuba hari abandi bantu batabibasha. Bariya wita beza barivuga ko bafite uruhu rwiza, hari igihe bafite ibindi bibazo bikomeye wowe utabasha gutekereza. Isura yawe ituma ubona ubuhamya bwinshi utanga kandi kubera yo bigafasha abantu nabo kubaho kandi bakabaho bishimye. Wasanga hari abantu ufasha mu buryo nawe utazi. Bigira akamenyero rero byibura nka rimwe mu cyumweru wandika iby'umubiri wawe gufasha kandi wibuke kuwushimira ufate nk'undi muntu mubana. Ahangaha ushobora nko kuvuga uti ndagushimira mubiri wanjye yuko mfasha guhumeka. Ndagushimira gukora buri kimwe ngo mbashe kubaho. Iyo ndiye uvangura ibyo nariye warangiza ugatuma ibyiza bingirira akamaro ndetse n'ibibi bikabasha kugusohokamo. Andika uti ndagushimira mubiri wanjye kubura imodoka yanjye utuma mbasha kuvanga nkagera hariya. Nyuma y'ibitekerezo ugomba kwiyumvamo rero kugira ngo wumve yuko uri uw'agaciro ndetse n'ibyo ugomba guhindura mu mitekerereze yawe, hari n'ibindi bintu ugomba gukora mu buryo bufatika kandi nabyo bizagufasha kwigirira icyizere cyane. Mu kanya reka tuze tubirebe. Icya mbere kizagufasha kwigirira icyizere mu bintu bifatika kandi ukibona nk'umuntu w'agaciro cyane, irinda ikintu gituma utishimira uko uteye. Mu bintu byose utunze, kuri ikintu cyose mu nzu yawe gituma wumva utanyuzwe, gituma wumva utishimye. Muri ibi bintu byose hashobora kuba harimo nk'umwenda w'inshuti yawe iyo wambaye ubona umubereye cyane. Ese niyo mpamvu yo gutuma uyu mwenda ushobora kuba wawigera, kubera icyo ushaka kuwambara niba ubizi neza yuko uyu mwenda utari buze kuza kugukwira. Ibinyamakuru byose bikunze kwandika ibintu bishobora kuguca intege, ibitabo byigisha guta ibiro kandi ubizi yuko guta ibiro byakunaniye kubera icyo wakomeza kubitunga mu nzu yawe. Nubwo yaba ari imyenda yawe ishobora kuba itakigukwira neza kandi ubizi yuko mbere yagukwiraga, ibintu byose bituma wumva yuko utishimye, ibyo ngibyo byose byirindi. Ibaza uti ese kino gikoresho gituma nishimira uko ndi? Icyo gukora rero, kunda kuba cyangwa se gutunga ibintu bigufasha kumva unyuzwe n'umubiri wawe, wirinda ibigutera kwiheba ndetse no kwitekerezaho.
iyi ngiyi izaba ari intambwe ya mbere yo gutuma ubasha kwiyakira ndetse no kwishimira ukuri. Icya kabiri, shaka imyitozo ngororamubiri yubaka umubiri wawe, nko kwirukanka, kujya muri gym ndetse n'ibindi. Gerageza kujya kuzikorera hamwe n'abandi bantu ndetse n'ibindi nko kubyina, kuko bizazana ibyishimo kandi ubigira akamenyero. Gerageza guhitamo ibikorwa bikunezeza, shaka umunsi ufata indirimbo ukunda, wifungirana ahantu maze uzumve, uzibyina uko ubyumva ndetse ukora ibyo wumva byose ushaka gukora, kubera yuko ibi ngibi bizakunezeza cyane. Uzasohoka wumva itandukaniro ndetse wabonye yuko utandukanye n'abandi bantu, wamaze kubona yuko uri umuntu ufite akamaro kandi kuri umuntu udasanzwe na mba. Ibi nabyo bizatuma wigirira icyizere kurenza cyane uko wabitekerezaga. Icya gatatu, tangiza umunsi wawe n'amagambo y'imbaraga akongerera icyizere ku mubiri wawe. Soma ibitabo byiza cyangwa se imbuga zandika ibizwi nka inspiration quotes, hanyuma uhitemo amagambo akwerekezaho. Ibi ngibi bizakuremamo icyizere ndetse uzaba umuntu udasanzwe ku bwabyo. Aya magambo meza, aya magambo yo kugusubizamo icyizere, yandike ku dupapuro dutoya hanyuma ujye utugendana. Buri mu gitondo ubyutse ujye utwibutsa, ushobora nko kwishyiriraho ijambo aho uzajya uvuga uti sinifuza kukubabaza mubiri wanjye. Ivuge mwizina uti uyu munsi uragira umunsi mwiza utigeze ubona. Ihamagare nurangiza wibwira uti uri mwiza, uri umuntu w'agaciro kandi ntabwo usanzwe. Ibintu byose nkora ndabizi yuko mbikora neza cyane. Ibi ngibi rero byose bizagufasha kumva yuko uri umuntu w'agaciro ndetse n'abantu bose bazashaka kuguca intege mu buryo bugiye butandukanye, byanze bikunze bazabona yuko atari byo. Icya kane mu bintu bizatuma wigirira icyizere kandi wishimira ukuri, ni uguha umubiri wawe ikintu wifuza. Ntabwo ari ngombwa gutekereza ibintu udafitiye ubushobozi ndetse si na ngombwa kubitekerezaho cyane mu gihe ubibona yuko bitakunda. Ahubwo ibyiza banza utekereze ku buzima urimo, hanyuma nurangiza wibaze uti ese mu bintu byo kurya ni kihe kintu cyo kurya nabona none ahangaha, ndi kumva nshaka kurya iki. Nurangiza utangire ugishakishe ariko kandi kirimo ubushobozi bwawe. Rya ibiryo ukunda kurya, gerageza ushake umwanya uruhuke. Niba ukunda amazi ushaka umwanya ujye kuyareba, niba ukunda kuryama ushaka umwanya wo kuryama, niba ukunda umunezero ushaka uburyo wanezerwa, niba ukunda akazi ushaka akazi ugakore, niba ukunda gutembera ubikore. Ibitanga ibyishimo byose ugerageze kubikora kuko bizaguha kwiyakira. Ikindi kandi iyo uhaye umubiri wawe ikintu ukunda cyane umva bikunejeje, bituma wumva yuko ubohotse kandi ugeze ku ntsinzi. Ikindi kintu ugomba gukora kizakuzanira icyizere ndetse kiratuma ubasha kwiyakira, hindura ibiganiro wiganiriza. Kwibwira amagambo utabwira undi muntu ngo wumve yuko ari meza kubera icyo wiyibwira. Ese ibintu nk'ibi ngibi uhora witekerereza, ushobora kubibwira umuvandimwe wawe cyangwa se wabibwira inshuti yawe? Wabwira umuvandimwe wawe cyangwa se umuntu ukunda uti shawuri kibi? Hari ubwo wamubwira uti shawuteye nabi sinzawuca mu muhanda? None se niba utabimubwira, niba utabikora kuki wumva yuko wabyibwira? Tangira witondere kwibwira amagambo mabi, bizirikane irinde ibitekerezo byose bibi, irinde kwibabaza. Iyi ngiyi ni yindi ntambwe izatuma ubasha gutera imbere. Ikindi kintu ugomba gukora mu bintu bizagufasha kwiyakira ni ugushima aho kwigereranya. Theodore Roosevelt wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika yigeze kuvuga ijambo rimwe mu yamamaye, aho yavuze yuko kwigereranya ari ubujura bw'ibyishimo. Niba ubonye umuntu wumva wakagira ishyari, ishyiremo yuko ari mwiza, ubundi wibwira uti wow, uriya muntu ni mwiza. Ibyo ngibyo rero bizatuma umutima wawe wumva umwishimiye aho gutangira kumwanga. Ikindi nubundi utangiye kwibaza impamvu udasa n'uriya muntu, utangiye kubona yuko uri umuntu mubi cyane, banza wibaze uti harya ubundi mu buzima bwanjye nkunda iki? Niba ukunda politike, hari umuntu uzi kubera yuko ari mubi byamubujije gutsinda muri politike ngo nuko afite isura mbi? Niba ukunda ibintu by'abamisi wenda ukabona uri mugufi cyangwa se ukabona utari mwiza, ibaza uti ese abandi bose bagiyeyo, babandi bose bari bujuje ibisabwa bigeze baba misi? Byanze bikunze umwe muri bariya ni wo wabaye misi. Ibi ngibi rero bizahita binakwereka yuko ibintu wifuza kugira ngo uzabe umuntu runaka atari byo. Uko umeze, uko uteye birahagije kugira ngo uzagere ku nzozi zawe. Niba ukunda ubuhanzi se, ni abahanzi ubona badafite amasura wita yuko ari meza kandi bateye imbere cyane? Ukusa ntabwo byakumira inzozi zawe, kuko niba wibwira yuko uri mubi uzabona ingero z'abandi bantu nabo wakwita yuko ari babi kandi bagize byinshi cyane bageraho cyane mu buzima bwabo. Ibyo ngibyo rero
bizagufashe gutera imbere, bizagufashe kwiha imbaraga, bizagufashe kwiyakira kubera yuko ingero ari kimwe mu bintu bizagufasha cyane. Ikindi kintu kizagufasha kwiyakira, gerageza kubana n'abantu bagutera imbaraga, abantu bagufasha kwiremamo icyizere ndetse no kwiyakira. Mu buzima mu ntwaro za mbere zatuma ubasha gutera imbere ni ukubana n'abantu batuma wumva yuko uri umuntu w'agaciro, batuma wumva yuko uri umuntu udasanzwe, abantu batuma wumva ucitse intege, abantu batuma wumva uri hasi, bahora baguseka, bahora baguserereza. Nubwo nabyo bitabura, nabwo ariho hantu ugomba kuba. Ugomba kubana n'abantu bazajya bagushimira ibyo ukora, abantu bazajya bishimira imiterere yawe, abantu bazabasha kukubwira byibura amagambo abiri ku munsi meza. Abangaba nibo bantu mugomba kubana, kuko aribo bazatuma ubasha gutera imbere, wiyashyire kandi umve yuko uri umuntu w'agaciro. Mu nshuti zawe rero, mu bantu bose mukorana, mu bantu bose mubana umunsi ku munsi, irinde abantu bose bashobora kuguca intege, kuko nabyo bishobora kugusubiza inyuma mu ntambwe zawe zo kwiyashyira. Icyamunani mu bintu bizagufasha gutera imbere ndetse no kwiyakira cyane kurenza uko ubitekereza, igakwima agaciro ibintu byose bikurwanya. Tumaze kurebera hamwe yuko ari byiza cyane kubana n'abantu bakubwira ibyiza, ariko kandi turabizi neza yuko hari igihe byakwanga. Ibi ngibi bishobora guterwa wenda n'ahantu ukora, hahandi nyine bishobora kuba byakugora cyane ko wahava. Icyo gukora rero ni ukwima agaciro bya bindi bantu bose bakuvugaho. Yego nibyo bishobora kukugora kumva umuntu ariko kuvuga nabi warangiza ukamwima agaciro, ariko kandi uburyo bwiza bwo guhita ubirwanya ni ukumusubiza ku kanya. Umuntu ashobora kuza agahita akubwira ati shahura ikibi mu maso, aho kugira ngo uhite ugenda umwihorereye ugende warakaye cyane, wahita umubwira uti reka reka njye ntabwo ndi mu bindi mwiza cyane, ni uko utarimo kubibona. Ahangaha ariko umuntu naramuka akubwiye ibindi byinshi uzamwihorere, icy'ingenzi ni uko muri wowe uzaba wasohoye ijambo yuko uri mwiza kandi ko uri umuntu w'agaciro. Nyuma noneho n'uburimo nko gutaha cyangwa se umaze gutandukana n'uwo muntu, uzavuga uti ariko buri uriya muntu nta binabona ngiye murusha, kuki yambwiye yuko ndi mubi mu maso. Ushobora kumurusha ubwenge, ushobora kumurusha imbaraga, ushobora kumurusha uburebure, ushobora kumurusha ubutunzi, ushobora kumurusha ibintu bitandukanye ndetse n'ibindi nk'ibyo byose. Uzahita ubitekereza nurangiza uvuga uti yari yabuze icyo avuga, reka mwihorere, reka nikomereze urugendo rwose uriya muntu nta kintu ambwiye. Nimwe mu bintu bizagufasha cyane. Tukiri hano ariko kimwe mu bintu ugomba kwirinda cyane ni ukwanga kubitekerezaho, kuri uko kwanze kubitekerezaho. Iyo uramutse ubibwiwe n'undi muntu bwa kabiri bituma noneho ubabara cyane. Icyo ugomba gukora ni ukubitekerezaho, warangiza ukishakamo imbaraga zo kubyakira, ugatekereza yuko umuntu wakubwiye ibyo bintu byanze bikunze nawe hari ibindi umurusha, hanyuma umutima wawe ukumva yuko ari ibisanzwe, ugakomeza ubuzima ku buryo nuhura n'undi muntu akabikubwira uzumva yuko ari nkaho nta n'ikintu avuze. Ikintu cya cyenda kizagufasha kwiyakira, kumva yuko ufite ubuzima bwiza kandi ko uri umuntu udasanzwe. Mu gihe mbere wari muzima nyuma ukaza guhura n'ikintu gituma kwiyakira bikugora, hari ibyo ugomba gutekereza. Tuvuga urugero, niba mbere wari umuntu muzima bikaza kurangira ukoze impanuka, warangiza ugahura n'ubumuga runaka, vuga kandi utekereze uti njyewe ntaramugara nafashaga abantu, uti ndizere yuko nafashije bazanyurwa n'ibyo nabakoreye nkiri muzima, natumye abantu bakora cyane, natanze ubwenge bwanjye, abantu babashije gutera imbere ku bwanjye. Tekereza uti nabashaga kwirukanka cyane, narinzi gusiganwa, nari umuntu udasanzwe. Tekereza bya bintu byose byiza wakoze mu gihe wari ukiri muzima utarahura n'ubwo bumuga. Nibyo koko birababaje kutakibashije kubikora, ariko kandi kuba waragize amahirwe byibura yo kubikora ibuka yuko hari abo byananiye ndetse n'ubwo bakiri bazima ariko bakaba batabibasha. Ikindi ubumuga bwose bya byaragusigiye urabibuka yuko atari wowe wa mbere ndetse yuko atari nawe wa nyuma, kuko ibi ngibi nabyo bizagufasha cyane. Ikintu cya cumi kizagufasha kwiyakira, kwiyizera ndetse no kumva yuko uri umuntu w'agaciro, vuga uti n'ubundi nta yandi mahitamo ahari. Ahubwo uhora wigaya, wibona uko wari kuba umeze, wibwira nabi, uhora wituka witonganya, ahubwo wakwize kubyakira. Ushobora kuba uri gutekereza ngo niba ndi igikara nzikoroga, oya rwose kino gikara ngiye ntacyo nshaka rwose, ngomba kwikoroga, ngomba kuba inzobe. None se icyo gikara cyawe ugikunze ukacyakira ahubwo ukacyitaho kigasa neza cyane, byaba ari bibi. Ese nuramuka wisize ariya amavuta yo kwitukuza, izuba ryavuka ihutira kwirukankira mu nzu, wakora impanuka kuko udoda bikananirana, nibwo uzishima. Ibintu utabasha guhindura byo uzabikoraho iki? Niba uri mugufi se uzakora iki ngo uzabe muremure? Wakwakiriye ko kuba uri mugufi nta kintu bigutwaye,
kwabwo ari byo bikugira mwiza cyane kandi ukabigendera cyane rwose. Uri umuntu mwiza, ukuri kuri uyu munsi uri umuntu udasanzwe, uri igitangaza kandi uko abandi bantu bose bakubona nibikazajya bivangamira ibyiyumviro byawe. Buri muntu wese agira uko areba, ni nayo mpamvu umwe azashaka umuntu w'igikara, undi agashaka umuntu w'inzobe, kandi buri wese akaba yakubwira yuko yashatse ari we mwiza cyane kurenza abandi. Ibi ngibi rero ntibikazajya biguca intege namba, igakwiyakira, igakubaho neza kandi ukomeza ubeho ubuzima bwiza. Ndagushimiye cyane, wari kumwe nanjye Abayu Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55.